Kuryamana n'iyi ndaya y'umugabo wawe wazanye mu rugo rwa Ruvuyanga? Subiza windeba nayo maso atukuye, unsubiza. Shangazi, cica make. Ni ukuvuga ngo Toni na nyina ubu ni ukuvuga ngo Toni umwana wawe, kuko umugabo ukurongora arongora Toni, ubwo Toni yarongoranye na se wamubyaye Ruvuyanga. Shangazi, cisha bugufi, ukoresha amagambo. Bugufi buri muri ibyo bintu ni Shangazi, bino bintu byarenze ubwenge bwanjye. Ayiwe, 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 ayi, ayi, ayiwe, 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 mama Toni! Shanga, mbabarira, mbabarira. Toni aryamana n'indaya yawe y'umugabo wazanye mu rugo rwa Ruvuyanga. Shanga, wikoresha iyo mvugo, wikoresha iyo mvugo, mbabarira. Amagambo mabi ni ayahe? Ni ay'ibikorwa wakoze wowe. Amagambo. Ikibi n'ibikorwa wowe wakoze. Ndabizi, ibyo nakoze binteye isoni kubera icyavuyemo ku mwana wanjye. Ayiwe, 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 narabivuze, abagore bakunda abagabo. Uyu mwana wanjye ni wowe umwishe, mama Toni. Shanga, nako nagize ngo ndere uyu mwana kure, nako nagize. Ayiwe, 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 amabere yanjye yikoze nonsa, ndaceceka. Mama Toni, ngiye kuba iciro ry'umugani, ariko ndakwinginze, iri jambo rigume hagati yanjye nawe. Shanga, ndakwinginze. Shanga, ndakwinginze, rigume hagati yanjye nawe. Hagati yanjye nawe, umwana wanjye agenda ahora asambana n'abasaza. Mama Toni, uri umubyeyi gito, uri umubyeyi gito. Abagore bafite abana b'abakobwa barabitwararika. Wakunze umugabo nyagira umwana. Shanga, mbabarira, ntabwo nigeze nanga umwana, ni ukuri ntabwo nigeze nanga umwana. Ayiwe, shanga, ntabwo nigeze nanga uyu mwana. Ndeka, ndeka, mama Toni, ndeka. Iyo ndakaye nta muntu umbwira amagambo menshi. Uyu mugabo w'igisaza w'imyaka 60, 50 na umwana wagiye imyaka 16. Ntabwo se, shanga. Urabwira ngo gute baryamana Ntabwo wowe? nagize. Wakoze iki? Nta kintu kizima wakoze muri runo rugo. Mama Toni, mama Toni, dukora iki? Mama Toni, dukora iki? Mama Toni, iyi nkuru nawe uyivuga, mama Toni. Reka nkubwire, umwana ejo bundi yansabye ikintu gikomeye, shanga. Yagusabye iki, mama Toni? Yansabye ikintu gikomeye. Kimbwire, mama Toni. Ejo bundi yarifashe aranyicaza, ansaba ibintu bitatu. Ni ibiki, mama Toni? Ni ibiki yagusabye umwana? Shanga, ubu narize nabi koko. Mama Toni, wincisha hirya b'ibyo kurera nuko warakoze. Umwana nibyara yambwira ngo nintasohoka muri iyi nzu. Toni arakubwira ngo usohoke muri iyi nzu? Ndahitamo ko agenda. Toni agende? Cyangwa ko asigarana n'uyu musaza, cyangwa njye nkagenda. Mama Toni, ni ukuvuga ngo Toni biri kuri urwo rwego, akubwira ko agomba gusigana n'umusaza. Ibi bintu bimbwira kera ntabwo biba byarageze iyo yose. Uyu mwana ageze aho akunda umusaza kugera aho akubwira ngo sohoka wowe mama, nsigarane n'umusaza. Shanga, ntabwo. Iyo ubimbwira kera mba narabigaruriye bitararenga inkombe. Shanga, nanjye Mama Toni. nabanje gushyiraho uruhare rwanjye nk'umubyeyi. Mama Toni, it's okay. Ibi bintu dufate ingamba hakiri kare, dufate ingamba hakiri kare. Ese shanga, ndakora iki? Icyo uzahitamo se umwana azacyemera? Ntabwo mbizi, umwana wanjye aragoye, yarenze ihaniro. Ni ukuvuga ngo mama Toni duhisemo ko Toni asigana n'uyu musaza, nta kintu twadukoze nk'ababyeyi. Umwana wanjye aracyari muto pe, ntabwo ubuzima bwe bugomba gupfira kuri uyu musaza. Ubuzima bwe ejo n'ejo bundi bizongera bihinduke vuba. Yongere abe umukobwa muzima, azanarambagizwe n'abasore bazima, abasore bangana nawe, apana uyu musaza. Nawe nka nyina ntiwasohoka hano ntacyo waba ukoreye umwana. Uwo mugabo ahubwo, iyo ngirwa mugabo, Mama Toni, ijugunya hanze, ntaravuga n'ibintu byinshi. Ibisigara tuzasigara tureba uruhande rwa Toni, turebe ukuntu tumuganiriza, turebe ukuntu tumukavaringa ibi bintu, tumwegere dutuje. Twakoze ishyano, Mama Toni, ntabwo ari ikibazo cy'umwana. Tumwegere dutuje, ubundi turebe ukuntu umwana tubimukuramo neza twitonze. Shanga. Ndakumva. Toni uzi ko yahita ajyana nawe? Mama Toni, ubundi reka manze nkubwire. Si ubona ibintu bihinduye isura? Uyu mugabo wawe ntabwo aya marira ndiriye hano ntabwo agomba kurangira hano. Ntabwo nicara ngo ngende njye ndya nywe bimanuke ndi gutekereza ko umugabo wawe ari kwidegembya, yaransambanyirije umwana. Ngiye kumufungisha. Umwana wanjye yari muto, under age. Umwana wanjye afite imyaka mike cyane, umusaza wawe afite imyaka 50 irenga 60. Uyu musaza ngiye kumufungisha ajye muri gereza, arye amapingu, ajye inyuma ya beto sha, nibwo nzanezerwa, Mama Toni. Ako se Shanga, ubu uyu mwana urabona utagiye kudushyira hanze koko? Indi ubashyira hanze? Mureke umwijyanire, ugende ujye kumwifungishiriza. Oya, nako mujyane. Ntabwo namureka. Ibyo ni ibyanyu bizaba. Mama Toni, nta kintu naba nkoze na nicyo twaba dukoze. Ibyo ni ibyanyu bizababarweho. Niyo yasohoka hano yagenda akabikorera n'abandi bana. Ndamujyana muri RIB bamukurikirane, bagifunge, kibone amakosa yacyo y'ibyo cyakoze, ubundi nacyo kirya umunyururu. Mama Toni, ntabwo namureka gutya, ntabwo namureka. Ako ubundi Mama Toni, ubundi reka nkubaze, uyu mugabo na Toni warabafatanye baryamye? Oya. None se Toni waramubajije akwibwirira ko aryamana n'uyu mugabo? Shanga, uyu mwana twaricaye iki kintu tukiganiraho. Maze? Toni n'agasuzuguro kenshi namubaje: "Toni, uryamana n'uyu mugabo?" Toni uzi ukuntu yansubije ngo: "Bitwaye iki?" Uhita wumva ko baryamana. Uretse n'ibyo, hari amafoto nagiye mbona muri telefone yifotoza muryamyeho begeranyije imisaya. Wowe warimajinye. Toni. Waramurebye utangira kwimajina ngo ntiwaba uryamana n'uyu musaza. Ntiwabafashe? Wabitekereje ute? Wabimucyuriye kubera iki? Erega hari n'umuntu wabimbwiye, arambwira ngo: "Tuzacunge kariya kana kawe n'uriya mugabo wawe. N'ejo bundi hari umuntu wababonye mu kabari." Ni gute umwana nibyariye Mu kabari? agenda agasohokana na se bata nako niyongirwe y'umusaza, nta nubwo ari na se, batambwiye? No, yababonye basohotse muri lodge se? Yababonye bari umwana na se? Yego, wamuzanye hano yabaye nyine se, tubyite gutyo. Bagomba kuvugana, bagomba gutembera, bakagirana n'urukundo. Oya. Yababonye Umwana baryamye? wanjye umuco yari afite yagombaga yagendaga ambwiye. Igisubizo ndakibonye, Mama Toni, urakoze cyane. Igisubizo ni ikihe, Shanga? Igisubizo ubonye ni ikihe? Hmm? Shanga, shangazi, Shanga, dufate umwanzuro. Sibyo? Umutima. Umutima uhishe byinshi n'agahinda, umubabaro uransabagira wese, nkabura aho nerekeza. Gusa ahandi siyo nifuje kuba ndi. Undebera inyuma ukabona nseka, ntumenye icyo umutima uhatse. Gusa muri njye ndababaye, sinabasha kwatura ngo mvuge ibiremereye. Ntukandebere inyuma. Tony, umeze ute se? Urabona ameze ute? Uracyandakariye? Murakaye kubera iki? None kutavuga? Ubu ntabwo mvuze. Umeze neza ariko? Urabona ameze neza. Yambwira wabije gukora iki se? Wowe se ahubwo wicaye ukora iki? Tony, wajya wiga gusubiza neza. Wajya wiga gusubiza neza. Ubu gusubije nabi. Ubu kandi uragarutse ngo dutongane? Nyine se kuki wumva ko icyakwicaje aho njye kitanyicaza hano? Basekera dusome Bibiliya. Wowe wayisomye se wageze kuki? Tony, mbabara winkura muri mudu. Sibyo? Nsanze ndi kwisomera Bibiliya, ndakwinginze. Numvaga uyu munsi nabohotse rwose. Mbabarire. Sibyo? Wari uboshye. Niki byari bikuboshye se? Tony, bwa rimwe ntabwo wakwiga kumvugisha neza byonyine. Reka ibyo tubyihorere. Njye meze neza, wowe umeze ute? Sha nanjye ndashima Imana. Wambwira nk'ibintu nka bitatu ushimira Imana. Shima Imana ko tukiriho tugihumeka umwuka w'abazima, ko umwana wanjye wakuze. Icya gatatu. Icya gatatu ko tumeze neza, nta kibazo dufite muri uru rugo. Erega muri iyi si utabaye usenga ntacyo wageraho. Urabizi neza? Ibyo ni byo bintu bitatu ushimira Imana. Tugihumeka umwuka w'abazima, habaho n'umwuka w'abapfuye. Gusa Tony, mbese iyo wapfuye bigenda bite? Ahubwo nakabikubajije. Iyo wapfuye nyine n'ubu ukifite umwuka w'abazima, uba uri mu bapfuye. Habaho umwuka w'abazima n'uw'abapfuye. Tony, Ndetse abapfuye barahumeka. Sha Tony, windushya mu bwonko please. Ibyo tubyihorere. Urashima Imana ko nta kibazo dufite hano. Cyo ntacyo. Kandi nicara umbwiye ngo uracyandakariye. Kandi nta kibazo Uzi impamvu mbikubaje se? Njyewe ndumva nabohotse mu mutima wanjye. Sibyo Tony? Ejo twiriwe mu ntonganya zanjye nawe n'iki byanteye ubwoba Tony. Hari inzozi narose zitari nziza. Warose izihe nzozi? Tony, mbabura tubireke. Izo nzozi se nari ndimo? Nakubwiye ngo biraba ibyuya ntibibe amaraso. Gusa wenda ni inzozi, ariko Imana iziturinde. Okay. None se wari uje kumbwira iki se? Naje nije aha ngaha ngo ko hari icyo nshaka kukubwira se? Cyangwa ushaka ko hari icyo nkubwira? Ndananiwe. Niba ushaka ko hari icyo nkubwira, uragiha agaciro se basi Imana? Ni ryari ntaguha agaciro mwana we? Tony, ni ryari ntaguha agaciro? Uyu munsi dutangira twicaye tugiye kuganira hakazamo intonganya koko? Okay. Nta kibazo tubyihorere. Biri, iyo usenga wumva bikurimo? Cyane rwose. Uzi akamaro ko gusenga? Ya. Dusenga kubera iki? Dusenga ngo twihane ibyaha, twubahe Imana n'ibindi byinshi. Iyo ugiye kwihana, urihana ukamarayo? Cyane rwose. Gende wisuzume neza. Gusa uyu mwana, ubundi hari uwakunteje? Ni wowe ubwawe, wowe ubwawe ni wowe nyiteje. Toni. Wowe. Basi mbwira, nagukoreye iki? Tubyoroshye, ushobora kuba ntacyo wankoreye, ariko njye narakigukoreye. Iki? Mama, nakubwiye guhitamo mu bintu bitatu, unaniwe guhitamo, njyewe reka mpitemo. Uriya musaza ndamuguhariye. Ariko kuri kondisiyo imwe. Mama, ndakwinginze, iki kintu ugiye kugisaba ugihe agaciro. Ndemera guhinduka pe, ibyo nari iminsi byose nkabireka, sibyo? Nuriya musaza pe, byanjye nawe birangiriye, ariko mbabarira unyumve. Hari ikindi kintu njya ngusaba? Mbabarira nkubwire, ndakwinginze, mbabarira unyumve. Ndakumva. Mama, ntunyumvire ubusa. Toni, ndakumva. Mama, urankunda? Toni, ndagukunda, muri iyi si nta n'undi mwana nkunda nkawe. Urankunda koko? Ni wowe nkunda Toni, kandi ni wowe mfite. Mama, reka ngusabe kino kintu, wambabarire, ndakwinginze umbabarire, umbwire urupfu rwa data. Ako Toni, nzavuga ingeze ryari? Toni, ejo bundi sinabuze mbigusobanura hariya mu nzu. Toni, nakubwiye ko so yanteye inda nkirangiza segonderi. None se ko mbona udashaka kubyumva? Toni, bwira ndumva. Yaje kudusiga ajya muri Kongo. Urwo ni rwo rupfu rwa data? Toni, nirwo rupfu rwa papa wawe. Mu bintu ugiye kumbwira, ukuremo Kongo, ukuremo amabuye y'agaciro, ukuremo izo zagarizagari, ukuremo izo nda, ukuremo ibyo bintu byose byose, ibyo ndabizi. Ibyo mu byo wambwiye birimo. Nshaka kumenya yapfuye ate. Gusa Toni, urajya nkubwira iki kindi kirenze icyo? We na anti mama Soso mukwirwa mumbeshya gusa, nta kindi. Tukubeshya? Gusa Toni, ni iki nakubwira kirenze icyo nakubwiye? Hagati aho se ni icyo uzi kirenze icyo nakubwiye? Icyo nzi ni uko mumbeshya. Ese Toni, tuzakubwira iki kindi? Mama, koko urankunda? Toni, ndagukunda. Ese ushaka ko ari njye uzimenyera amakuru? Toni, nta yandi uzamenya arenze ayo. Ase nimbimenya bizagenda bite? Utarabinyibwiriye wowe. Nta yandi makuru uzamenya arenze ayo. Nta yandi makuru nzamenya arenze aya. Njye ubwanjye nikorera ubushakashatsi. Toni, wivunika. Kandi mbimenya bizakubera bibi mama. Urabona njye mama wakubyaye nakubeshya bigeza. Wakabimbwiye bikarangirira aha, kubabarira bikarangira, n'undi narakubabariye ibyo wankoreye byose, ndihangana nakubabariye. Toni, ukambabarira iki? Urupfu rwa so nta ruhare narugizemo. Nanjye numva ngo yaguye muri Kongo. Nta ruhare warugizemo? Ntarwo. Bivuze ko hari abandi barugizemo uruhare. Toni, urugero nzakugire ne koko? Niba nta ruhare ubifitemo, hari abandi bantu babifitemo uruhare. Sibyo? Toni, ntabwo mbizi. Byo ubwanjye ngiye kwishakira amakuru. Tony! Auntie, don't joke with Tony. Tony, we love you. We love you, Tony.